ibyo nibyo ubuyobozi bushaka kandi nanjye ndabishyigikiye nka buryo heti. Birabigana mwakoraga ubona byongera ubusambanye. Nanjye mbashije muri bwa buryo bwo kuterura ku kabariro. Ngo nuko hari imirimo nsanzwe nkora nkayishingikiriza. Ahubwo yaba bavuze ko ndi imirimo nakoraga. Niyo niyo nari mvuze. Imirimo wakoraga wafashe support yawe wahaye igihugu. Ese wakweruye ukavuga ati ngaha nanyuzaho n'ibintu wenda usanga bitari nabyo ugasanga wenda babashyizeho inkuru wabona na titre ugasanga bati uburyo TV bafunzwe. Uburyo TV bitabye Ribo. Uburyo TV ariko byose katwigere kuri tere. Tubaze mwenyewe ubundi buryo TV na Ribo bimeze bite? Ese mwarafunzwe koko? Ese ibiganiro byarahagaze uretse ko njye nabibona? Wenda bavuga ko ibiganiro byahagaze bo sinzi wenda buryo TV barebe iyo cyeka niba yari yabitiriye. Nibyo muri iyi minsi. Muri iyi minsi abari kuvuga amagambo atandukanye kuri buryo TV. Ngo buryo Buryohe TV hejuru. Buryohe TV yubahwe. Nizere ko mumeze neza cyane aho mudukurikirana muri mu bice bitandukanye. Buryohe TV umeze neza? Ewa, turashimira ubwira. Twaherukanaga kera cyane ufite abantu bake ariko nabonye ngira ngo urimo ubigerereye. Oya, abantu bakurikira Buryohe TV rwose ndabashimiye cyane kuri kamera ebyiri Big Town na Buryohe TV cyane kabisa. Nabonye abana byaje nabonye ndigusatira ibihumbi ijana ndizajyamo. Umeze neza? Ariko ndimo ndabakandagira ndimo ndabari inyumva gato. Meze neza, turashima Imana. Nta kibazo muri rusange. Amen. Mama Buryohe ameze neza nawe? Araharoroshye ariko njye ndakomeye. Urumva ni wowe ugomba koroha. Nta mugore ukomera. Hari umugore ujya kubaza ese umeze gute mu muraho? Turakomeye wapi? Babimushabutse buriya agomba kuvuga ati ndoroshye. Ahubwo umugabo niwe uvuga uti ndakomeye. Ubwo ni ngombwa abadamu bajya mu ikintu basubiza. Niba umuntu akubajije tumeze gute, ndoroshye wivuga ngo ndakomeye. Urumva abadamu bakomeye tubagaye cyane rwose. Reka twinjire mu kiganiro cyacu. Reka duhite tujya mu kiganiro nyirizina kugira ngo uba ufite n'umwanya mucya. Turagushimiye ko ari kutuganiriza. Oya, kuba nagitangiye umwanya ni uwanyu kabisa. Ubu nta kibazo, niyo cyamara isaha. Okay, thank you so much. Ni ukwisanzura muri make. Buryohe TV umva dusigaye haraje ama YouTube channel menshi usanga hari nanyuzaho n'ibintu wenda usanga bitari nabyo ugasanga wenda babashyizeho inkuru wabona na titre ugasanga bati Buryohe TV bafunzwe. Buryohe TV bitabye Ribo. Buryohe TV ariko byose katwigere kuri tere. Tubaze mwenyewe ubundi Buryohe TV na Ribo bimeze bite? Ese mwarafunzwe koko? Ese ibiganiro byarahagaze uretse ko njye nabibona? Wenda bavuga ko ibiganiro byahagaze bo sinzi wenda Buryohe TV barebe iyo cyeka niba yari yabitiriye. Nibyo muri iyi minsi. Muri iyi minsi abari kuvuga amagambo atandukanye kuri Buryohe TV. Ngo Buryohe TV bayifunze burundu. Buryohe TV yitabye Ribu nk'uko ubivuze. Ariko mu by'ukuri noneho inkuru mpamo iteye itya. Ubwa mbere Ribu ivuga kuri Buryohe TV, yego, uramuvugizi wa Ribu Murangira Tsiri, yego, yavuze Buryohe TV ivuga mu izina, ariko avuga ngo hari n'andi macano yavuga mu izina. Ngo zikora ibiganiro by'abubatse by'ingo zubatse, ngo ariko ngo ikosa bakora ngo bavuga imbwa mu mazina yazo. Kubw'amahirwe umuvugizi wa Ribu yabivuze twebwe Buryohe TV twaramaze gufata umwanzuro, njye na Buryohe wanjye twaramaze gufata umwanzuro ko tutagomba kuvuga imbwa mu mazina yazo. Mu yandi magambo, nta kuvuga ibitsina mu mazina yabyo. Nabonye na titre byarahindutse cyane. Noneho kera kabaye afandi Murangira Thierry yongera sohora ikindi kiganiro. Noneho icyo gihe yabanje Buryohe TV n'izi imbere sinzi impamvu ya mbere yahise avuga ubwo nimwe muyoboye ibyo bitsina ahita avuga n'izindi Siri TV ngo Indaya TV ibaze ko mujya kwita ngo Indaya TV arumva bari mu kazi nyine abaziva arazirondora. Noneho hahita haza ibwiriza rivuga ngo ntidushaka ko ni na konteti cyangwa n'inyigisho zinjira mu kabariro.
ko zigomba guhita yego ubwo rero abantu bose bese bashira amajwi buryohe wagira ngo andi macano zintago bayazi urumva muri mu kazi eh wagira ngo nibayazi ukoza akantu agira ngo asharinge agakora akafata ka ka video ka buryohe oya kafande murangira tsiri hejuru akaba agatandi ko ngo buryohe TV ngo birayirangiranye iki bintu nk'ibi arabo bakumwana afunzwe ntiyandikeho n'indi ntuzi indi cano ngo birayirangiranye ngo barayifunze ngo babafunze iki reka mbabwire kuri izi kamera uko ari ebyiri ntabwo nigeze mfungwa ndetse nta nubwo Ribu yaduhamagaye ntabwo mwigeze mwitaba Ribu reka ahubwo Ribu ni warning yaravuze ati ni last warning ubwo si yanyuma siko bisobanuye nubwo nazi icyongereza nje rero ngo uburyohe TV igomba kumva ndetse ikanumvira kuva icyo gihe rero afandi murangira tsira amaze kuvuga icyo kintu ko nta content ashaka yinjira mu kabariro ubwanje nahise nandi creator nandikira Ribu nanjye nunga muryabo ni nanjye wayijyaniye kuri Ribu yego ku gicaro gikuru cyayo hari ku kimihurura baranyakira pe nanda bashimira niba ari urwego rwakira abantu neza ni Ribu bisubiremo warigemuye niba ari ese uko yigemo oya iyo mbafite icyo nikeka ntabwo ari kujya ahubwo wamugana intekereza ko ari igisubizo cyiza yuko ari cyo yikeka ntabwo ari kujya reka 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 ikizima nuko noneho nari ngiye gushyira mu bikorwa iby'itangazo basohoye yego nibwo nijyaniye urwandiko mbandikira ndetse nanabishyize kuri email yabo byose ari kuri tele nagezeyo no kuri email hose wagezeyo hose nagezeyo nibwo rero nagiye baranyakira muri make barabaza n'amagambo ngo buryohe TV ya ngo mugiye kuba bande ngo mugiye kumuzangira gutanga ibiganiro hehe munosobejo nta kiganiro nasohoye cyane ejo naragisohoye uri kumwe na buryohe wawe ariko icyo navuga buriya Ribu ireba kure kira uriya mwanzuro yafashe Ribu ndawushyigikiye igihumbi ku ijana uti gute impamvu ni iyi usanga muri iki gihe abantu bose bafungura channels akabariro akabariro nibyo abantu bakunda kure kurongorana none kibabaje kuruta ibindi ugasanga iyo channel ifungwe n'umusore nkawe utaragira gute utarashaka ugasanga ifungwe n'inkumi nk'iriya yari mvugisha kameraman ntarashaka nabyo azi by'akabariro urinjira mu kabariro mu buhe buryo none se wenda twebwe njyewe ndubatse na madamu wanjye tumaranye imyaka hafi 20 wenda tukinjiyemo byibuze baravuga ati aba bantu bari kutubwira byibuze ibyo bakora ubundi nka ziriya nkumi na ziriya nsoresore ubundi zinjira muri content y'akabariro gute none se kuki namwe mwajemo kandi wumva mwebwe mu bifiteho amakuru nibyo niba rumvisha ijambo afande mutsiyeri murangira tsiyeri yavuze kandi koko nasanze ari byo ariyo mpamvu natwe twabonye ko mbere twakoraga amakosa mbisubiremo izi nyigisho ubundi zireba umuntu wubatse umugabo n'umugore babana bari kumwe sibyo si kubyumva nawe yego niko mbyumva ngaho ngishyizeho ndacyaprodinze mvuze hepfo haruguru iki byose hanyuma cyumvishe wowe umusore uriya w'inkumi n'abandi bana basigaye bafungura ama social media ese ubwo kiramureba uwo muntu oya urumva atari ikosa se ariko si mwamenya muti aba bakurikira ku buryo wamenya ko uwo muntu ibyo bintu washyizeho bimureba urabona iyo umuntu ashyize ikintu kuri social media kuri YouTube cyangwa kuri Facebook cyangwa kuri Instagram cyangwa ku rundi rukuta za TikTok ntuzi ko aho waba uri hose ukireba kuko ufite smartphone warafunga urwo rukuta bivuze ngo n'umwana utabyemerewe arabireba ariko se nkwibariza birakwiye ni ngombwa umusore cyangwa inkumi w'imyaka 20 cyangwa 10 na amenya ngo umukandana winjira mu ngata gutya cyangwa ngo umuhini winjira mu isekuru gutya wowe ubwawe wumva ari byo niyo mpamvu rero Ribu uriya mwanzuro yafashe nubwo nanjye ndi mu bantu babyigishaga
wakoraga amakosa uya narakoze na video isaba imbabazi nyine navanga nubwo wabwigishaga ariko wasanze wari mu makosa ntibivuze ko ntawo byubakiye hari benshi badushimira hari amadivorce menshi twasubije inyuma bari bagiye gutandukana tubaba hafi kandi ari mu bintu byo gutera akabariro pe ariko uburyo twabitangagamo byarebaga batagomba kureba ariyo mpamvu twakoze video isaba imbabazi aho niho twakoze ikosa rero ribu kiriya kintu yakoze rwose hariya yakoze igikorwa cy'abagabo ahubwo Imana idufashe iyi ntambwe nateye yo kureka izi content binjira mu kabariro nazacano zose ari zinga tavuze ntabwo zivuze zose hano ubona ari zinga tavuze kandi rwose noneho rebe uburyo rebe natwe wenda twarabivugaga ariko byibuze tukabivuga twiyambariye gutya isheri wanjye yikwije buryohe wanjye ubona nta kibazo ariko izo zindi yavuze ye baba we zo zibivuga zinabyerekana live habura gato ngo berekane igitsina ibikariso do bimeze gutyo bime nacyo bakakigaragaje urumva ariko impamvu atakigaragaza nuko bavuga bati bya birombo bya YouTube bya leta bimbandinga cyane yange bayitwara ariko ubundi nta YouTube ita idahana yo bashyiraho niyo mpamvu uri ibikintu yakoze ahubwo izagumye ikontorore ariko buryo TV iri mu murongo n'abantu bavuze ngo nitabye ribu ngo baramfunze mu banyambitse amapingu ngo cyane yahagaritswe nose ihagarikwa wari tariki batanze ariko bari tariki batanze ngo wumva mutagikora oya ribu ura muvugizi wayo murangira tsiye yaravuze ati iyi ni last warning yego uwo tuzasanga yongiye gukora ibiganiro biganisha mu kabariro ubwo nguwo azakurikiraro nta tariki yatanze ariko amahirwe nibashaka babe barayitanze kizimba nuko nashyize buryohe TV yashyize mu bikorwa iby'ubuyobozi bwasabye ubu nta kiganiro kiri guhita kuri buryohe TV cyerekeza muki mu kabariro ariko content yacu ubundi iracyari umuryango ariko noneho mutabivuga mu mazina oya tureke n'amazina nta no kwerekeza mu kabariro tureke n'amazina kwamba mwahabye oya ari so guhaba ntanga ari guhaba buri rwego rwa ribu leta yarushyizeho buri yagize neza kuko iki kintu kidakorwa ahubwo Imana idufashe bagikurikirana kugira ngo rebe izindi channels niba zarashyize mu bikorwa ibyo byasabye kuko niba atabigenza gutyo urubyiruko ruraramye ariko ibiganiro mwakoraga nubwo wenda byaje kugaragara nk'aho bitemewe wavuze ko nawe byafashaga bo nutekereza ko wenda noneho wa mubare wasenyukaga nakizaga noneho ziyongera niba warabikiriragamo erega hari ikintu abantu mutarimo kumenya ribu ntabwo yabibujije burundu ngo n'ahandi hose ngo ntuzabyigishe ribu icyo idashaka cyangwa ubuyobozi icyo budashaka kubishyira kuri social media ngo birebe n'utagombaga kubireba ntusi ubu nta bantu bari kumpamagara nta bantu bari kunsanga mu rugo kwanza nk'ejo nakiriye kuko igiye kurwubaka ejo bundi samedi zaza narabakiriye narabigishije ngewe na buryohe wanjye baza muri sari iwacu turabigisha muri make ribu ntabwo yabibujije burundu ngo mwikwigisha abantu uburyo bagomba kubigenza gutya na gutya na gutya icyo yabujije kubishyira hazarani kubishyira public ku buryo iyi nkumi bireba uyu musore abireba uyu mwana w'imyaka icumi azamura kuri sikirini akaba arabibonye nibyo ribu idashaka ariko mu gikari rwose ni mu byigishanye nta kibazo kandi ahubwo nibwo ndi gukora cyane naho ibindi biganiro by'abubatse n'urubyiruko ubumwe turabitanga nk'icyo nasohoye ejo kuri buryohe TV twasohoye ikintu kiri gusenya umuryango ikintu kiri gusenya umuryango w'umugabo n'umugore urugo rw'umugabo n'umugore tuvugamo ikintu cy'abavandimwe kujya kuba kuri uwo muryango
Sanga umudamu yazanye musaza we. Ugasanga mushiki w'umugabo yaje kubaho. Muje kubuza umudendezo ngo rugo. Ugiye wamuvandimwe ngo umudamu we yapakuruye umuryango wose musaza murumuna. Ugasanga ababyeyi baje kuba mu rugo rwacu kandi batabuza aho babo. Ibyo rero nibyo bikeneye n'uno nibyo ubuyobozi bushaka mwigishe urubyiruko mu ruvane mu busambanye. Urubyiruko mu ruvane mu biyo bya bwenge. Urubyiruko mu ruvane mu mayoga. Ibyo nibyo ubuyobozi bushaka kandi nanjye ndabishyigikiye nka buryo heti. Birabigana mwakoraga ubona byongera ubusambanye. Reka rero nkubwire. Ntago bo byongera. Ugira ngo se urubyiruko urebye urubyiruko rirwo barimo basigasira. Kugira ngo rutareba birabye n'icyabo tumva rurabye. Ariko iyo ndebye naganye n'urubyiruko cyane bishoboka usanga rudashamajwe no kurabira biganiro byacu rugo ushamajwe no kureba bya bindi bikorwa nyabyo live ntabwo bashaka ibiganiro reka reka barashaka action afite no kuzamura yareba tu buryo TV usaba batwereka iki isiri TV Indaya TV icyakora byirabye Indaya TV n'izindi zigaragaza ibikariso byo wenda bagira amashyushyo kugira gute yo kubireba ariko se buryo TV so kwicara bakavuga ngo bigiye nta action wa mugani ubundi bareba bya bindi rero twebwe uwoke wenda twe ibyo twatangaga bishobora gutuma avuga ati kara kantu uburyo TV yavuze ngo bakagenza gutya wagashaka uhari uburyo nange nagakora nawe mwavuze muri theory washaka practice ugasanga rero wa mugani turabibafashijemo ariko inkoni hirigi niko navuga ntabyo muzongera kutubonaho ntabyo muzongera kutubonaho ariko se buryo ubundi wa mugani reka turebe zimwe mu mpamvu zatumaga igihe cyose murangira bitsi n'umuvugizi wa Libo nibyo Ege cyose hari speech agiye gutanga abanza kuri buryohe kandi buryohe ibiganiro yatangaye abaga yambaye neza yikwije na madame kuki ari mwahoraga muzi imbere rero hajya ngo hatukwamo sinzi mu gutukwamo nkuru yabonye buryohe TV hariyo nkuru kuruta ubwo busheni bwose bwa njye niko bifata cyane muri n'abasirimu Simbizi ahubwo nawe uzabimumbariza mugera henshi ndabizi uzabimumbariza ati bite kubera iki buri ko mwatangaga speech cyangwa ikiganiro cyerekeye kuri ya gahunda mubaburira mugira gute kuki mwabanza kuvuga buryo heti ari kariso bagasiga ukaje mubaza uti kuki ari giye kuvuga na buryo heti TV ngo nizindi none zivuge nubwo nyuma wende yavuze ati buryo heti TV gatavuga izindi ngewe muzamumbariza ariko ikizima ni ukuri amugabo ngiye namukunze ni umubyeyi buriye buriye yafashije ababyeyi benshi kuba yaravuze kiriya kintu utanga ibiganiro bijyanye n'akabari kiriya kintu rwose aho namubona nahita ngira gutya kabisa imana izafashe mpure nawe kuko ni umuntu w'umubyeyi buriye yafashije ikisi ababyeyi b'isi yose niko navuga kuko rwose ntabwo byari bikwiye ko ibintu bijyanye na biriya bigomba kujya hazarana ariyo mpamvu buryo heti TV twasabye imbabazi twivuye inyuma n'ubu rwose nsabye imbabazi kuri iyi Big Town nsabye imbabazi rwose abakunzi ba Big Town ibyo mwabonaga kuri buryohe ngewe papa buryohe na mama buryohe ibyo mwatubonagaho mu gihe cyashize tubasabye imbabazi okay ariko nanone urakibaza ngo yivuze ngo tubasabye imbabazi ni byiza ko Libo yabibonye ikarengera urubyiruko ikarengera imiryango imwe n'imwe naho ngo yarohaga baroha twarohaga bivuze ko ibintu mwakoraga nawe mwari mubizi ko ari amakosa cyangwa se murimo muroha urubyiruko na sosiyete muri rusange tukibikora yego nakoreshe numvaga nta kosa ririmo impamvu nuko naje n'ubundi mbisanga ku mihanda buryo TV itangiye vuba yego nkurikije izindi gihe zatangiye baziye nkabona abandimo barabitanga cyane ariko nkabona n'abasore hari n'abandi bakoraga n'amafilime nayo akabije harimo izitwa ngo niba zanimateri ese iracyariho irimo ababikira bambaye kibikira cyako iriya n'ibikiriho
Sinzi riri bireba ari matende yibutse. Eh, arazindi, n'iza ni ara motari iki? Ni na motari. Eh, ane savaga ubuno kawugiye kuti ni porono none wowe kari. Impamvu ntumvaga ko atari kosa turi gukora, nuko naje mbisanga ku mihanda. Warusanga abandi bakora ibirenze. Eh, ibirenze. Ndavuga ko se wayi njewe na madam wanje none tubyemerewe. Kuki tutakwigisha abagiye kurwubaka n'abandi batabizi neza bagize. Tubikora gutyo. Ariko ko tugiye tubikora abantu katugati rero mwabara muri ababyeyi kuko mwaretse gukora ibyo bintu tukagira ngo ni ishyari tukumva ko arimo batugendaho bya bindi by'iki gihe yego sibyo ari abantu babagirira inama mbere kabati mwaretse ibi ariko tukabima amatwi ariko aho ribu cyangwa ubuyobozi bubyinjiyemo dutangira guhumuka mu bwonko no ku maso nyamara ibi bintu abantu batubwiraga nari bikaba bivuzeho utangira gutekereza kwanza oya aho ngaho ndabeshye kuko ribu mbere yuko ivuga ngo twe kuvuga imbwa mu mazina yazo yego nitwa ubwacu nge na buryohe wanjye kwifatira umwanzuro wo kutongera kwerura ibitsere mu mazina yacu yego ariko biturutse kuri nde kuri pastor Théogène nyakwigendera mu kwa kane muri uyu mwaka hari ikigano mwakoze kuri we mu kwa kane muri uyu mwaka uzi ko yapfuye nyuma yo mu kwa kane yego iraduhamagaye ni njye hamagaye ku murongo wanjye wa telefone ati niwe nyiri buryo ya TV ni njyewe ko mbashaka nta kibazo wambwira ko twumvise ko muri abakristo wowe n'umugore wawe nkaba mbona ibiganiro mutanga bidahesha Imana icyubahiro uburyo mubivugamo nibyo birubaka nta kibazo ariko uburyo mubivugamo ntabwo ari uburyo bikwiye nk'abakristo ndakumva rwose pastor ngira inama ntaki ndaramwubahiye pe urebe n'uburyo uriya mugabo yicishaga bugufi yarambwiye ati nzafata umunsi inze kuri kamera ya buryohe TV imbere ku buryo twakwigisha ingo zubatse kandi bitanyuze muri asase mwabivugagamo kandi message itambuka ubwo amahirwe make rero apfa icyo gikorwa tutaragikora nkimara kumva ko yapfuye maze mukora ikiganiro naravuze nti inama yatugiriye pastor Théogène ni ngombwa natwe kuko twabajwe n'urupfu rwe impamvu yuko dukurikiza inama ko kanya yaduhaye yo kutavuga imbwa mu mazina yazo kuva icyo gihe rero turabikurikiza kwigisha akabariro ariko tutavuga imbwa mu mazina yazo nibwo nyuma afande murangira tseri yahise azana icyo kintu ku bw'amahirwe asanga n'ubundi icyo kintu twaragize gute ubundi ikintu twese dukora ako kanya nicyo gusiba amavideo yose tweruyemo buryo TV yariho video zigera hafi 500 ariko ni 200 na mwarazisibye nitaye kuzi ko nategeko mwaribwije mwazisiba cyangwa se niko akundi baca mu gikari akaba ati nyamuneka oya nta muntu aduhasa nyuma yo kubona ko yari koko ibyo twakoraga ko atari byo wayi kuki tutagira kuki tudafata za video twavuzemo bya bintu tutitaye ku mafaranga zitwinjiriza uziko umuntu niyo yareba mu myaka ingahe ibikinjiza amafaranga abayinjira kandi noneho iwa twasibye za zindi zararebwaga cyane zarebwaga zifite views zikiyongera ariko turavuga tuti mukuba ku muryango reka tuzibuke ni inama zanya kwigendera pastor Théogène reka tuzibukire ibi bintu bive no kuri channel yacu nahise ngera kuri Instagram utuntu nashyizeho twose tubyerura tuvamo njya kuri TikTok utubyerura byose tuvanamo cyakora amagingo aya ngayo nsigaje nabyo ndavugisha ukuri uzi ko atari ibintu byoroshye ibintu ukoze mu myaka ingahe kugenda bitwara intuza kandi mudafite n'akandi kazi uba hano nsigaje ni kuri Fibi niba utarabisiba ni Facebook ubu niho nsigaje gufatira umwanya nkagenda nkareba ikibyerura ugakuraho mvanaho ubu niho nsigaje honyine ariko numva ari sawa noneho hari wenda sinzi wenda niba icyo hari ikintu uri bubivugeho ushobora gusaba kutabinsubiza neza nk'uko mbishaka hari abantu bavuga bati buryohe
bitewe wenda n'imirimo imwe n'imwe yagiye akora ni nayo mpamvu akora bino bintu avuga ati yose hari umusanzu we ku gihugu niyo mpamvu yose naho nyine akora bino bintu kuko nyine na wamumerera nako ubwo nanjye mbashije muri bwa buryo bwo kuterura ku kabariro ngo nuko hari imirimo nsanzwe nkora nkayishingikiriza ahubwo yaba bavuze wendi imirimo nakoraga nibyo nari mvuze imirimo wakoraga wafashe support yawe wahaye igihugu ese wakweruye ukavuga ati uri papa buryohe kubabaye umusirikare yari umusirikare yego urese ko n'ubundi we umusirikare ahora ariko n'ubu ndiwe ndi umusirikare mu mutwe arizamo commander always commander ariko biriya twigishaga be kubihuza n'akazi kuko iyo arabyishingikirije mba ngikomeza bukibikora simba nafashe uyu mwanya wanjye ngo nandikire ribu nanayisaba imbabazi ariko muri ufose nkubaza ndenze generali njyewe general niba akora ikosa bikavugwa ngo uyu mujenerali yakoze ikosa hari n'undi muntu wirukanwe uri generali da mu minsi yashize afite ipeti rya generali hanyuma ufata generali umfate nanjye wowe wari ufite irihe ni ibanga iriya peti ariko uko biri uko biri ahubwo mbaza uti ufite irihe iyo uvuze ngo nari biba byitwa ibintu navuyemo kandi njyewe mbirimo ufite irihe uri mu kazi ndaza kuri babwira nyuma dusoje ikiganiro mu musozi wacu ndaza kuri babwira ariko nanjye rero ndakomeye atansiyo urumva tuba tugenda dukureho urujijo ariko muri make uca rubajije twaza icyo kintu kugira ngo ugire ntaho byari bihuriye ko icyaha wakora cyangwa ikintu wakora cyose kitari muri mu muco kitari mu murongo uri mu gihugu ntago bareba ngo uri runaka nta minisitiri bavaho bakavaho na nabi kubera ibyaha naho twabonye ejo bundi bita ibisambo hari uwo bisi muzehe yise igisambo ntago se ari umuntu wahitaga bakoma amashyi abantu bose bagakangarana mpamvu ndi iki se rwose mwe kujya mubihuza ngo uyu buryohe ngo ni uko ngo yanyuze aha ni uko ari muri iki ngo niyo mpamvu ngo ko uzi iki igihe babivuga ni igihe nta zindi cano zibikora ugasanga ni buryohe TV byo yonyine birimo cyangwa se ugasanga nka kuriya yagiye kubitangaza buryo harayisimbutse noneho izo zindi nizo yihanangirije nanone kuki ari yabanza ugira ngo se aranyobewe buriya umvuga buriya batuvuga bamaze kutugenzura icyo ndi cyarakizi none se kuki amvuga ni uko ari ngombwa ntabwo ndi munsi y'amategeko oya ntabwo ndi hejuru ntabwo ndi hejuru y'amategeko ahubwo ndi munsi y'amategeko niyo mpamvu rero abantu babihuza ngo buryo kereka wenda abandi batabikora ugasanga ni buryo TV irimo ibyivuro gutamo gusa nibwo wenda bavuga batanga urwo rugero urumva ni sawa kabisa turashaka kugenda dukuraho rwa rujijo rwose urujijo ruveho abonye hari abantu nyine basigaye bakora ibiganiro ugasanga wenda ntabwo yagize amahirwe yo kukugeraho ugasanga ibintu atangaje ntabwo ari reality kandi ugasanga wenda hari n'abantu mukurikiranye bashobora kugira ngo wenda ni uko kuri oya rwose bisobanuke neza abadukurikiye rwose si uko nguko bimeze buryo TV nta mpungenge z'uko izabura views kuko urumva wari umaze gusa nawe ufatisha uri muri cyano ziyoboye nawe mpamvu wenda banakubanziriza wa mugani yazo zitwa amankuru kuba noneho uhinduye umurongo w'ibyo wavugaga ntabwo nabwo ubwo ko ushobora gutakaza abantu aya mafaranga ya YouTube tuba tuyakeneye nibyo amafaranga ya YouTube tuba tuyakeneye ariko njyewe ntabwo nabatakaza wari umufana azagenda ariko wari umukunzi ariko amahirwe mfite cyangwa icyo mbona ni uko kuva nahindura najya muri uyu murongo ubuyobozi bwifuza bwubaka igihugu ntabwo ndatakaza ntabwo ndatakaza pe bari kugenda bazaho buhoro buhoro ku bwanjye mfite icyizere ko abakunzi banjye bazagumaho ndetse hanaza abandi hashobora kuza n'abandi ahubwo batari mu wari ufite abandi batari bagabye abandi bari bagambira akaba aribo baza noneho ko wahinduye ino nicyo nishimiye ni ubwa mbere ndi gukora ibiganiro nkabona komenti z'abantu zivuga ibintu bimwe bishima ariko mbere nibyo naratwikaga nibyo ariko wasangaga hari abashima ariko abandi bakaza bantuka nibwo nabonye ko ibyo bavugaga ari ukuri ariko ubu ngubu
ndikurira message ziri kuza mu biganiro comment nkumva umutima wanjye uranyuze uraje cyane none ikindi nisigaye nishimira mbere twajya kureba wowe nda nk'ikiganiro kuri Smart TV yacu uzi ko abana baba bahari kwanza kwa mujye kuryama mugende ariko ubu ngubu ikintu ndi kwishimye ibyo turi guhitisha ubu ngubu turi gushyiraho umujene wawe akana bakabuti mwese turebe kandi umujene wari nawe urimo kugufirima bivuze ko nyine ibyo ntumwe gukora ne ari sawa yego kandi ubone imbere urabize ko narahagiraga mbere narahagira ukaba utima mugiye urabyibuka none ni urimo kugufirima uyu mbere nitwe twikameraga nge na buryohe wanje yego nkajya kuri kamera akabanza avuga nanjye nkaza nyuma niba mwana bibonaga nkicara tugakora ikiganiro twasoza nkamusiga avuga nkagenda gutya nkakupa ariko ubu abadukurikira niko bimeze n'umwana wacu uri mudukamera kuko mu turigisha urubyiruko rurava gute mu biyobyabwenge biramureba urubyiruko rurava gute mu mayoga biramureba ubusambanyi biramureba urasazuba sidiyo ngo bimumereye nabi ubwo rero ni ikintu ndi kwishimira kuba ibyo turi gutanga nka buryohe TV none turi ntuza turi fiyeri yo kubirebana n'abana bacu urumva ni ibintu byiza cyane ariko kuri mama buryohe wowe aba yarakiye gukizo mpinduka urumva nk'umudamu hari igihe wenda bitamworohera urumva wowe waraciye muri byinshi ntabwo ibi ngari bintu byagukanga ariko ugasanga wowe wenda nyine kumva kuvuga muri ribu n'ibiki ugasanga wenda hari akantu gusa naho nyine usanga we wenda ntagize buriya niba ari ikintu twubatse nge na buryohe wanjye tumaranye imyaka hafi 19 ubu mu kwa kabiri tuba twuzuje imyaka 19 kuzaza niba ari ikintu twubatse ni ukuzana ikintu tugahita tugihurizaho iki kintu kikiza uko nacyakiriye twakiganiriyeho nawe biba perfect niba naramwegereye nari bitarabivugaho ati tureke iki kintu agahita nyumva ati dukurikize inama z'uyu muvandimwe wacu tuvuyemo ikiganiro twari gukorana tucyubahirize tubishyire mu ngiro nari bije tuta tubyumva kimwe nta kibazo yigeze agira na kimwe sosiyete ukuntu ifata bino biganiro ukurikije wenda babandi twabonye abandi babitanga ni iki byangiza kuri sosiyete ibi biganiro twatangaga na babandi bakimwe nago mu kibirimo ariko abandi bakibirimo kugira ngo nabo bahwiture ufashe murangira BTL oya ngomba ahubwo azanyifashishe mubwire n'andi macana atigeze avuga arandi macana akora ibindi kwangiza sosiyete niba hari abakibikomeza bamenye ngo bari kwangiza umuryango nyarwanda yego niba bireke bijye birebe bibonwe nabo bikwiye kurebwa bubatse cyangwa abagiye kurwubaka yego naho nibatabireka mu barangiza urubyiruko nk'uko bivuze birangiza sosiyete nyarwanda niba bireke rero nyamuna niba bireke mutaragira gutya kandi muzabibona mutere ikirenge mu cya buryohe TV naho ngo nagurikije ushobora kuzazamo ku muntu uzinange ya last warning inyuma yayo harazamo gutya none last warning iyo wanze kuyumva none se baza bagufasha agatoki ku kandi gutya urayurira ni gutya dore ni gutya bazagutwara gutya gutya ariko icyiza ni uko leta yacu ibanza kukwikugusa nawe kuyanangiriza iyo ubirenzeho nibwo ntekereza ko nyine ako kantu kaza mpamvu biba ari byiza nawe umuntu yabashimira urakoze kuvuga ako kantu hari umuntu niba ari mu kihe gihugu wakurikiranye ibi bintu nyine ribu igenda ivuga kuri buryohe TV yego yarambwiye ati sinibuka igihugu arimo yarambwiye ati mujye mushimira imana mufite ubuyobozi bwiza barimo barababurira bakaba hano warning ya mbere kabiri gatatu aha ngaha turi ntabwo biba reka bakunda gusubirimo gusa uri mu byigisha gusa nta bya warning barakuzirika n'ibiboko biriho na ndembo ziriho ati ni ukuri ko imana mufite ubuyobozi bwiza bukomeye bwiza bukunda abaturage burabanza mbese nacyo nakundiye ribu irabanza ikakwigisha ikakugira inama wakwinangira uburibwe ikakora ibyo igomba gukora ibyo ishinzwe ariko izindi cano ndabagira inama yo gukurikiza ibyo twagiriwe n'inama babona bari basanzwe bakwigiraho ukabafasha ko ingo zabo zidasenyuka uyu munsi noneho
hari ikintu nabuze guhomba cyangwa n'indimizo nyigisho bakomeza bazibona ubona uko ari uburyo bwahindutse oya bazagumye bazibone ariko bitari kuri muri wa murongo kwa guhamagara mukaje se nakubwiye ko hari umuryango ufashije bagiye kurwubaka ejo bundi nabo niko tuzagumya twababwiye buri kantu kose bibaza kose bibaza mu kabari twarabibwiye ntako tutagize namwe rero mufite intuza nimero zacu mujya muzibona kuri video nasohoye buri gihe kuri Bureti ziba ziriho rwose amarembo aruguruye kutugisha inama mu byerekeye biriya by'abakuze ariko wa muntu wakurikirana kuri social media wenda ari kure yari za Rusizi yari za wenda za Kirehe urumva uwo muntu kuzaza gutega kuza kureba mu rugo ntatekereza ko nawe ushobora kuzamuhombya uravuze ngo Kirehe cyangwa Rusizi none se nk'iri joro ntihari umuryango twagira inama uri muri Amerika muri Texas kuri telefone yego ari Amerika na Rusizi kuri niyo urumva wamugane nisa si ngombwa ngo uze unyegere si ngombwa ngo uve aho uri uze mu rugo uretse ko hari n'abambwira ati teguze amatike ni ayacu tukagenda ngenda buryohe wanjye mu minsi ishize twagiye kugira inama abantu bari ntuza hari Karongi ku kibuye ati itike turabagaburira byose nta kibazo turagenda tubaha amasomo birarangira dutega ntuze kapitali turigarukira urumva rero ni ibintu byoroshye udafite ubushobozi bwo kuza cyangwa bwo kudutegera ngo tuze kuri telefone birahagije tukaguha umwanya kuri telefone ugashyiramo amayinite akaduhamagara cyangwa kuri WhatsApp kora WhatsApp ubundi tukamugira inama ku kintu ushaka kumenya runaka okay fresh reka dusoreze hano buryo TV dusoza niye namugira abantu bakurikirana umunsi ku munsi cyangwa se kuri izo mpinduka mwazanye nziza nisi nicyo babivuga hanyuma tugasorera inama nagira abakunzi ba Buryohe TV mushikame murabizi ko twebwe twerekeza ahanini ku muryango nimukundane ubwo nabwira bubatse mugirane icyizere ibyo bintu biri mu bintu byubaka umuryango wubatse ubundi namwe urubyiruko dukurikira ibyo tugiye kubabwira muri ino minsi mubikurikize ubundi murebe uburyo muzo kuko urubyiruko nirwo Rwanda rw'ejo nirwo ruzavamo generali nirwo ruzavamo perezida cyangwa gitifu nirwo ruzavamo umuyobozi w'umuryango nirwo ruzavamo minisitiri cyangwa n'abazabasimbura muri buno injeniyeri runaka bazakurikiza ibyo tugiye kubigisha muri ino minsi kuko ino minsi tugiye kwibanda ku rubyiruko cyane nimutuba hafi tuzi neza ko muzavamo abagore b'ejo hazaza beza abagabo b'ejo hazaza heza abayobozi b'ejo hazaza beza njye niyo nama nabagira naho ibindi kudukurikira ni ibisanzwe byari biriya byihariye ni mu gikari ibindi ni public hano nta kibazo asante sana yego yego mwakoze cyane kudukurikirana mwakoze cyane kubana natwe reka dusubire mu bigano byacu bitaha murakoze mbona ko Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe.